Bite? Mu kino kigo kino kivuye bite byawe sha? Sister warahari se? Sister wanjye iki? Ariko nta no kuza unavuga ngo mwaramutse, nta no kuza uvuga ngo mwiriwe ngo sister wawe arahari. Sister warahari, sister wanjye we naramwishyuye. Twavuganye ibintu byo kuba nkora umunota umwe ahita ambwira ngo ibintu byo kuguha iki? Ibintu byo kuguha iki? Niba ari inyanya yaraziguha. Njye naje Wacuruza gusata, inyanya nari naje yaraziguha. kubomora. Kubomora iki se? Kubomora. Twabitangiye tugende ujya no kubisoza. Ugende mubikore. Ubwo n'iki ndamukiye kino? Oya, nagaruka ukuramukira tujye tuvugisha ukuri. Ngariya nk'ukuntu wambaye. Reba nk'akajipo wambaye. Reba no kuri kw'Imana nk'ikanzu wambaye ukuntu ingana. Ubu ngubu uretse ko ndi musaza wawe. Nk'ubu ngubu iyaba ndi undi muntu w'umupangayi. Izina ry'Imana twari kuryamana. Ngandebera nk'ukuri nk'ukuntu Asa ubu usigaye nk'ibiki? Nsigaye nk'ubikize. Nta bintu nsigaye. Reba ukuntu wambaye pe. Ubu ngo tuvugishe ukuri. Cyo kinacyuhagira amazi siba amahero. Mbanganira ntabwo mba nkomeje, ariko nawe ugire Ngo ugire wisubireho pe. Umve, niba buze ibyo ukora wisakuza ngende ikoze inkweto. Sha, izina ry'Imana mbaye pe, nari musaza wawe ntabwo wakancitse. Kingura mwana. Bite? Mwaba utatubwira ngo bite nawe nakumva amani. Ibibazo mwana. Nyine kubona ibibazo ndabyumva. Ushaka iki? Sobanura ukanyumva. Ndaje chéri, ndaje. Ese wumva iki Imana? Nyine. Mbwira iyo. Umugore wanjye kumwe ngo tujyane. Eh, uzi kwigisha. Ese wabyariye iki mani? Ako ubundi nka mama mutekereza gute mani? Kicucu. Uramuterese umusize mu mago, ni umuteye inda ngo mbe n'akana kari ibanga. Ariko nkawe kicucu. Umva nawe utaniye n'abagore. Bijyanye n'akazi mfite wowe. Nyamara usha no kuntera irari ugasanga njye usigaye mbanganira simba nkomeje, ariko nako n'akantu Kandi usigaye unywa itabi. Yase n'iyo itabi nsigaye. Tujye tuvugisha ukuri. Ngari ukuntu. Ndaza kubimubwira ariko. Ngari ukuntu wambaye. Kandi uza kubimubwira. Oya, reba Umugabo ko nta kintu umutwaye ukuntu wowe umutwaye. wambaye. Oya, reba ukuntu wambaye, ni ukuri kw'Imana. Oya tujye oya, reba ukuntu wambaye. Tujye tuvugisha ukuri. Wowe Umere untera aya. Oya, ntacecetse. Zibareba. Mbo ubwo Bwira ikintu cyo kuzanye usubire aho wari uri mvere n'igikorere ryanjye. Nyine. Ese nyine nta kazi ufite. Uri imbwa. Ese wagiye kwiba? Ariko Kanisa. nawe ni so. Nta mugabo. Ahubwo mbwira icyo nakurega ko ngo byande. Wewe icyo ugiye gukora ni iki ngiki. Mwirukana agende. Twajya ngo uri murumuna we. Ase uje kungisha inama, nawe uje kungenda kugira. Ugiye kugenda. Yego. Ariko ibyo gutera inda bitarimo. Wewe kunjeza. Weho. Suri weho. Genda. Yewe. Umwirukane. Umugore ushaka kumutera inda nta kazi ufite, nta kintu waba byakumarira. Ugira ute gute? Umwirukane. Bose kuri muri kumwe hano mu nzu. Mwarabyaye? Sinjye ni wowe ushaka ati ya. Mwarabyaye se? Kugenda nayo njye ngo ni ibinyoni. Ese gukora iki? Ujye ubikora. Ako mwana ko uwo mutari wowe. None nsinzi aha ngaha n'umwirukane. Nko mu rugo. Azabona uri imbwa ashaka abandi bagabo bazi akazi. Cha. Iyo nama niyo. Iye kumwirukana ajya ataha. Mwirukane. Yakubwira neza iyo wowe. Eh, ngaho zana amafaranga. Iki? Neza ubu inama mugira ari umuntu. Na. Nyine. Kubera tuyi ariko. Turabura kwa Karoli kwa kundi nyine. Ubu saa cyane. Genda wirwaneho mwana, genda wirwaneho. Nyine urumva nari nambutse mbona wambaye gutya. Wajya Nari nje gukoropa mu nzu, nari nje nari kukubwira, nari nambutse mbona uri koza inkweto, mbona wambaye gutyo, nari nje kukubwira nta kuntu buriya nubwo tuvukana nta kuntu wakiranjamo ukuntu kama nagiye ni ukuri kw'Imana. Urumva ubugambo uba ufite we, ahe ntuze kuresa se mujya gusubira mu kazi rurimo. Cyana kigize nabi, iki bwagira ngo kinywa amatabi. Ikigare ugenderamo wowe buretse. Kusema sasa ngo ndabikubwira ko watsura. Ese uri mu biki none? Eh? Uri mu biki? Cha. Rwanda barabyara kabisa. Abagabo bo mwabayemo. Kino kigo kino no kivuye bite byawe sha. Sister warahari se? Sister wanjye iki? Ariko nta no kuza unavuga ngo mwaramutse, nta no kuza uvuga ngo mwiriwe ngo sister warahari. Sister warahari. Sister wanjye we naramwishyuye. Wamwishyuye wavuganye ibintu byo kuma nkora umunota umwe ahita ambwira ngo ibintu byo kuguha iki? Ibintu byo kuguha iki? Niba ari inyanya yaraziguha. Wacuruza inyanya yaraziguha. Kubomora. Kubomora iki se? Hano wako dufite iki? Dushaka kubomora. Waje kubomora. Neneje kubomora sister wawe twumvikanye ibiceri. Komeza nyine ujye mu byawe ugiye uretse ko guhagarara hano guhagarara kureba so urwaye mu mutwe wagiye wari ugiye ukarakuza kuri urarunguruka urunguruka si wowe ufite umugore mo hano ruguru mwimukiyemo vuba hanyuma mwarasaze ararya nakozeho umunota umwe aba aragiye ko ndeba ubu umuntu mukuru ugira mu mutwe watekereza ubu ngubu uvuye hepfo ya Nyabisindu uraje avuga muri urugo urakomanze ngo uzanywe ngo no kupoma akumana sister wawe ntabwo nanje uje kumureba none mupanga iki ujye mukura mu mutwe bro mukajya mumva cyane mwirwe mu iki uri kumbaza uri kumbaza iki ntabwo uri kurambaza banza wumve mwakoreze migi ndaguhamagariza migi nta migi umva twumvikana nawe ndi gupanga iki nawe bro sohoka kandi kiravaho nta bintu by'amagambo ndaguhamagariza sohoka man uracyana noke nureba sireze basiza zikomanga ku bipangu ngo kirashaka kubomora yagiye kubomora nyina se. God have mercy upon us. Ubundi mugabo arwara mu mutwe ariko bite nandi gutambuka akusi tujye tuzabona oya tujye we bayitonze ndagukura mwayo matama wari urimo uratambuka sisa arimo aroza inkweto zaviye urimo urahengereza ese we ntabwo wari wamubonye cyangwa mukanya yanjye ndagije ndamwirukana yaragarutse nayo jereka maze ubwizwe wa musore urimo urarunguruka sister wanjye nta n'isoni umuzosi wakweduye mu makariso yiwereka akumwana undi mwagiye mutekereza nta mugore ufite mubonye se nta mugore ngira nta mugore ugira ugenda se ujya hehe ugenda ujya hehe ngatumuka agenda ubonye iki wowe nase wagendaga mu makariso n'umutwe n'umuzosi wawe tamunzira ngende yigendeye uretse so bitangiye genda ujya no kubisura ugende mubikore. Dissolve!